doctrine ya Islam kandi ibintu bavuze hari byinshi nanjye nzi kuko n'abanyu n'aba Islam cyane akishira arabizi twarabanye rwose muri ya Kigali twarakuranye hari ikintu yanavuze gikomeye nshaka kugarukaho abayisilamu byari bigoye kuvuga ngo uyu ni umututsi uyu ni umuhutu bari barahejwe ntibafashwe neza barahejwe bashyize iruhande muri repubulika zindi mu mashuri n'ahandi baravanguwe mu buryo bunagaragara nta kintu leta yakoze kugira ngo babe bakwisanzura bagira icyo twakwita integration sociale basaga n'abashyizwe iruhande ariko kandi bahamye hamwe barashyingiranaga mu moko kurusha ahandi icyo kintu kivuze ko biyumvaga mu buyisilamu kurusha uko biyumva mu bindi naho aho esiteri ziye yatumye biyumva muri esiteri kurusha uko biyumva mu buyisilamu icyo kintu gihita kibajugunya mu byakishuri yavuze gihita kibajugunya noneho mu kwibona abahutu n'abatutsi ni nka Adamu na Eva mbere bari bibereye neza shitani hanyuma cya kintu cy'inzoka mbi ya shitani kije gituma bibona ko umwe ari umugore undi ari umugabo bambaye n'ubu mbese ubwo ngo kiriya kije esiteri nawe yiyoboye cyaje kimeze nka nzoka yagiye muri Adamu na Eva harya ni Eva bakarya urubuto ihita ituma bamwe bahinduka babi abari beza batangira kubona abatutsi kwibonamo abatutsi n'abahutu bibonamo intore n'ibigarasha bibonamo abagome n'abeza none uw'isilamu bajugunya hariya inda nini ijya imbere akajya kurya akita umutegetsi imana ngo nuko amuha ko ahakirizwa ngo ahaze inda icyo ni kimwe ngarutseho ikindi ni ikintu umuvandimwe Kamisi yavuze ati bamwe mu bashehe bishwe cyangwa se baje baracunagurwa kubera ko babangamiwe no kuba bashyigikira ikintu cyo kuvuga ngo umuntu nahinduke umwami bo babigiremo uruhare babisinyire ibyo ntibibareba nawe umwami cyangwa rurere ariko amahoro idini rikora ibyaryo mu gihe ryubahiriza ibyo amategeko kubashyira rero muri ibyo bintu byo kwimika umuntu noneho bakamuramya aho kuramya imana abo babyanze nibo bagizwe ibicika hari ikindi cyavuzwe nicyo umuntu wahagarariye idini nkamufite utinyuka kuvuga ngo umuntu nyamuntu w'amaguru abiri n'amatwi abiri n'izuru n'amazuru abiri n'amaso abiri nima aragiranwa n'imana banabisobanuye neza ku mukorowani ntabwo twari tubizi twe ku mukorowani bivugwa ko nta kintu na kimwe kigomba kugereranywa n'imana cyangwa kwitwa imana ariko we yise imana umuntu amuha ububasha bw'imana ngo ashyiramo imirambo harya umwuka umugore nawe ati nimufate amategeko y'imana ya esiteri muyagire amuha amategeko y'imana bisobanuye ko rero igihugu cyapfuye amadini yarapfuye kugeza aho bafunga insengero ibihumbi bafunga imisigiti abantu bagaceceka ntihagire abapfa kuza ntihagire ibigaragambye ntihagire abyamagana bihereye no bakora muri izo nzego bakitwaza ibintu bidafite agaciro ngo ni harya ngo ni sanitation cyangwa iki ihene ese ko tutarabona bari guhera ku nsengero no ku misigiti ese mu maperezo bimeze bi ko batagiye ngo bafunge perezo zose kandi bazihagarike mu gihugu bazice aho bategetsi bari kubica kuko ihene irimo iteye isoni bafashwe ba kasho ziremera aho bavugira ngo abantu biyahuye abandi bakarapfa habamo abantu bangahe mu kumba ese hari amadirishya angahe ese hari ubwiherero bungahe abagore bafunzwe bafashwe bakorerwa ibiki ko n'ubigaragaza agirwa nabi ko batabanza gufunga izo kashe ngo bazisibe rwumve ngo nta kashe ikibaho mu rwanda nta purizo kubera ko aba tujuje hariya ngo ni ubuziranenge bakadukira amadini insengero imisigiti ibyo bintu nabyo biteye isoni icyo nagira ngo nshimangire rero ni icyo ngicyo ni ukuvuga ngo ba bayisilamu bibonaga nk'umuntu umwe babanaga bashingiranaga byagenze bite kugira ngo basigare batakambirwa kugira ngo umuntu ahaguruke avugire hariya kuri twita ngo umuntu n'imana mugeranye n'imana ntibasakurize rimwe ngo bamwamagane kabone n'ubwabo cyangwa se nk'uko byavuzwe habe inama zibanga
zimuhanure ariko abantu namagana ayo magambo ku mugaragaro barasi mushehe ntihaboneka imyigaragaro mu by'abayisilamu ku bananirane n'abakorisi bari hari birasaba ko abantu bibona muri iyo fraternite y'idini brotherhood ibumve muri iyi dini nukuvuga ngo bibone nk'abayisilamu kurusha uko bibona nk'umupolisi kuko nibahurira mu tugiti azavuga ati sinshobora gukora muri niba ari umuhariya ari egizekitifu afite idini abarizwamo yigira uruhare mu gusenya iryo dini asengeraho sinzi ibyo bari na leta sinzi iki sisiteme ikintu umutegetsi usenya amadini aba asenya imana guca imana mu rwanda ni ikibazo gikomeye abayisilamu bagombye kubyanga baba abafunkisiyoneri bo muri minisiteri abarimu baba abahinzi baba abandi uko bahurira mu musigiti yabo bakagira iyo solidarite bakarumana ibyo bikazaba mu badive bikazaba no ku bandi bose bakanga bagakomera kuri shehe wabo uvuga ukuri uri yuzanye amacakubiri bakamuca niyo leta yamuzana n'abayisikoti rikanga tukareba ko barasaba isilamu bose b'igihugu icyo gihe ntabwo byazashoboka ndumva ari aho nabangabikirije urakoze cyane ubwana bamara ku bitekerezo byiza ujyamo n'ibyawe benwa murakoze cyane nibyo kuko amasaha arakuze ariko nanone kumva umuntu yakoresha iminota ibiri agira icyo abwira abanyarwanda cyane cyane bahagaze kuri iyi myemerere y'iyobokamana iminota ibiri n'umubare mike ariko nayigerageza yego uyigerageze ariko utarakomeza nagira ngo mbabwire ikiganiro kijyanye n'idini rya isilamu kizongera kibe ntabwo ari ubwa nyuma kibaye kizongera kibe ariko tanga ubutumwa bwawe nta kibazo ok murakoze cyane ubutumwa ngomba gutambutsa reka mpere cyane cyane ku bayobozi bakuru b'amadini mu by'ukuri bayobozi bakuru b'amadini niba mwaraje kuvuga ubutumwa bwiza ntibuvuge kandi muvugire imana yabatumye nk'abayihagarariye koko ku isi by'umwihariko mu gihugu cyacu cy'u rwanda aho ibintu bitoroshye imana yanyu yabahagurukije kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki igihe akarengane gahagurukiye abenegihugu mukagaragaze kandi mukamagane muvuge murengere intama birababaje kubona ku manywa uko bwije n'uko bukeye abantu bicwa abantu barenganywa bajyanwa muri za gereza bagafungwa mwarangiza ntibumenye ko imana ibabajwe n'agahinda k'abo baturage mu by'ukuri mwarangiza mukita ko muyoboye amadini cyangwa se muyoboye amatorero arimwe intama muzajyana ku mana nagira ngo mbabwire bayobozi b'amadini uhereye kuri pasiteri kugera kuri ba apotre byabaje kumva yuko mugomba kuvugira ubutegetsi bugirira n'abaturage aho kuvugira abaturage bashobora kuba barenganywa n'ubutegetsi bubi ndetse bahangayikishijwe n'ubuzima bubi inzara n'ikindi mugahitamo gukomeza kubakama cyangwa kubabonamo indonke zibafasha kugera ku butunzi mwifuza ibi bintu ni bibi birababaje kandi biragayitse bizagaragara mu gihe kiri imbere kuko nta mugisha muzayibonamo ndagira ngo nibwire rero n'abanyamuryango n'abaturage bayobotse ayo madini igihe kirageze ngo mumenye ukuri igihe kirageze ngo musenge imana mubivange ku mutima imana ibazaniye abashumbanya abashumba kandi ihindura ibintu mu gihugu cyanyu igihe kirageze ngo mumenye akaboko kanyu k'iburyo icyo gakwiye gukora kuko kubambura ibyo mufite kugira ngo mugwize indonke z'ababayoboye z'impumyi mu by'ukuri ni igihe cyo kubyanga n'igihe cyo kugira uwiteka kuko igihe kirageze kugira ngo abanyepolitiki bazima batangire babwire abakirisitu ko iki ni igihe cyo gushaka imana kurusha gushaka politiki imana ibagire neza ahasigaye mu bakozi bavandimwe ubwo nawe utaha umuvandimwe Tabitha Gwiza yavuze icyatumye nkitekerezaho umwanya munini niba aka kanya FPR yaraje yitwaje ibintu bibiri yitwaje abayisilamu yitwaza abatwa
ivuga ngo twari twararenganye ngo abasiramu bari bararenganye nibyo koko pe ntabwo twari dufite bendizo za politiki zabo ngo twinjiye muri ubwo buyobozi bwabo bwari buriho ariko twari dufite amahoro kuko twisengeraga Imana yacu tukumva turanyuzwe uko dufite dukeya tukadusangira n'abavandimwe uyu munsi batwinjije muri politiki nyamara usanga twebwe twirwa turyana ugasanga harimo bari mu kuvugira Kagame wababwira uti nyamara tuvugira Imana bati nyamara na Kagame tugomba kumuvugira ngira wambwiye ku rubuga akambwira ngo njyaho kugira ngo mbwire ubusiramu nabwira Kagame uwo ni umusiramu wabimbwiye ngo yitwa Nuru niba ari Nurudini njya mubona gutyo ibintu rabiteye agahinda binababaje niba hari abasiramu bameze gutya uribwira ngo bamaze kutwoza koko ikindi niba aka kanya abasiramu bavuga cyangwa se abakristo muri rusange bavuga bati Imana niyo yonyine igomba guhabwa icyubahiro ibindi bikaza nyuma Imana ni urukundo niba nta rukundo dufite muri twebwe cyane cyane bari mu kuvuga yuko dushaka impinduka mu gihugu ngo tuvuge tutireka twibibe mu rukundo noneho tuzanarujyane no mu gihugu n'abana bacu tuzabasigire uwo murage ushingiye ku madini y'urukundo agana ku Mana twaba turimo kubaka ibisa bite ko hari igihe twazubaka ibizamera nka bya bindi birimbura cyangwa se bya Kagame byaje birimbura abantu icyo rero narangiza ngira inama abanyarwanda muri rusange buri wese mu myemerere ntabwo ndi w'abayisilamu gusa ni gute wakoresheje imyemerere yawe mu gushaka umuti unoze ushobora kuba inkingi ikomeye yatuma urukundo impuhwe bisagamba mu banyarwanda ku buryo uha uburenganzira umusilamu butavuga rumwe ni gute wowe musilamu wakuba ku rukundo rwa rundi rwa kisilamu ruha uburenganzira babandi mudahuje nibo ngishaka no kubigisha ubigishe mu buryo bwiza noneho twese duhuriye mu Rwanda tuvuga ngo akwe twituye umuzigo wari waratubujije gukora ibindeba n'undi agakora ibimureba ariko mukuzuzanya twubaka igihugu cyacu atari ugusenya igihugu cyacu murakoze Imana ibamere umugisha n'umuco n'ibintu bigendana usenya amadini abasenya n'umuco icyarimwe nk'uko bimaze kuganirwa abayisilamu bazwi nk'abantu babaga bari hamwe basangirira hamwe irayidi ntamenya guvuye mu rugo cyangwa uvuye mu rundi mbese nta bantu babashije kugendana kugumana kwivanga kugeza aho Esteri yaje kubavangura kandi nabikoresheje bamugani birangira bagiriwe nabi duhawe urugero icyo rero jye nabwira abayisilamu mpereye kuri abavandimwe batuganiriye aha nuko mbere dutangira ikiganiro ntitwari tuzi uko hari n'ingero z'ababashije kwanga ubwo bushukanyi bwasekeje bakagirirwa nabi badaha urugero rw'uwahunze uwo musheha wahunze ahubwo duha urugero rw'uwo muhungu wa minisitiri Fazil wanze kuba agatebo akageza kurwana kwemera kw'abayisilamu bose no kwanga kubagirirwa nabi bose akabizira hari ingero nyinshi z'abo bashehe bafite ibyo bari kwanga bakagirirwa nabi ubwo rero icyo nabwira abayisilamu ni mushakishe izo ngero muzibwire abandi aho bari bose bagerageze gukurikira umuzima aho gukurikira umupfu amadini ariho arimo abapfu n'abazima ariko abapfu bamaze kuba benshi cyane kurusha abazima kiriho rero rejime iriho ubutegetsi buriho bushaka abapfu bushaka kuyobora abanyamadini b'abapfu abayoboke b'amadini abayisilamu b'imirambo abakirisitu b'imirambo bapfuye muri roho bapfuye umutima bajugunye imana yabo nibazuke nibongereyo bazima batakambira imana basubize kuba mu idini kwabo